Imana imfashe yongere imfashe mu marira menshi urira ayo uririra Imana azabe menshi kuruta ayo uririra imbere y'aba ahise hawe ha message haguhaye ibyo wariye nibyo wanyoye ibyo wazize nibyagusebeje nta message byagusigiye nutagira icyo ukora kubyakwanduje n'ubutaho uzongera wandure tagize icyo ukora kubyakwangaje n'ubutaho uzangara nutagira icyo ukora kubyakurishije n'umwaka utaha witegura andi marira urumva guhora tubiririmba ni kimwe ariko gufata umwanzuro umwanzuro ni iki ubu muzi abantu barwaye depression barindera kubera ijambo rimwe riri gusa babwiwe umuryango umwe ucamo ijambo rimwe ribi rishobora gutuma usaza kandi igihe kimwe satana arabeshye kera umuntu yigeze kumbwira kandi n'umuntu w'umubyeyi arambwira ngo uri mubi usa n'ingagi gutyo kandi nari umwana ndi umwana naje kureba ifoto yanjye nari keza narashaje ndahindana ndangije iryo jambo bisho najya kuririmba nkajya inyuma nkashaka kujya inyuma y'abandi bana kubera iki bambwiye ko nsa n'ingagi uko ngiye kurimba nkajya inyuma bakabona ndi inyuma kumbi ni umwuka warwanyaga iyerekwa ryanjye n'inzozi zanjye n'umuhamagaro w'imana ko nari umwe mu bantu bazahagarara imbere undwanya mbere ushaka kuvana n'iyo nda y'umuhamagaro kugira ngo nikure imbere njye mvuga ngo sinahagarara imbere y'abantu satani bongo yako devil is a liar satani ni umubeshyi watsinda uri mwiza ntacyo utabasha imana yagushoboza yes urumva njyewe uyu muntu rwose buri munsi ntukira kuri telefone akantuka ndashaka kukubaza ni iyawe mu by'ukuri ni iyawe simukadi ni iyawe amafaranga arimo ni ayawe ni wowe ibaruyeho ufata ukamuboroka bisaba iki uruhande rumwe mujye mutugabanyiriza akazi ko gusenga nababaye musho habaye iki yanutse n'ejo bundi yaranutse yanyandikiye amagambo ababaza ni telefone y'intirano abaturanyi bakuzanira ngo soma koko ni iyawe yaba arayikuguriye wayimusubije nayo namusubiza namuboroka ngakomezanya n'abatantuka kanamusiba Bibiliya irambwira ngo arinde umutima wawe kurusha ibindi byose birindwa kuko iby'ubugingo ariho bikomoka kuki wemerera umuntu kwinjizamo ubuntu bw'ubugambo n'ibigambo n'ibintu yishakiye nakinga umuryango winjiriramo ibyo bintu umuntu aretse kunyandikira mesaje ndayisoma yarivuye i Buganda ndaje ndamubwira nimwari mukoze ariko ntabwo mfite ahantu mbika ibi bintu mwabisubirana ndayimusubiza mpitana namuboroka papa narababaye bihagije nta yindi mibabaro ngikeneye iyo mbashe kwikiza nzayikiza ubundi umuntu ukosa n'ukora ariko igihe kinini twigira ku makosa dukora amakosa wakoze niba atarakubereye umwarimu ukomeye birashoboka ko nta n'undi uzakwigisha ngo ufate umwongereza yaravuze ngo my best teacher is my last mistake mwarimu wanjye kabisa mwiza ni ikosa mperuka gukora bwa nyuma ndabasuhuje mu izina rya Yesu amahoro y'Imana nabane natwe twese mutima wanjye uranezerewe cyane kubw'uyu munsi udasanzwe utazongera kubaho ukundi mu buzima bwawe no mu bwanjye hazabaho ku wa gatandatu hazabaho mu kwa cumi na kumwe ariko azaba atari uyu munsi ni umunsi w'isa rero buri munsi wose aba ari impano ikomeye Imana yaguhaye kandi kubimenya nibwo buzima amen
Bishop yavugiye hano yakira Apostle Darius nyine uvuga ukuntu mumukunda ako genda ashaka kubongeraho na kandi mutarimuzi nigeze mbabwira ngo ntuzigera utesha agaciro buri kiganza cyose cyaguteruye ngo ubuhuriwe uyu munsi wa none ndashimira Imana ko no mu biganza byanteruye nkaba nitwa umukozi w'Imana Darius abirimo nitugera mu ijuru abantu bazambara amakamba mwibaze igihe bayakorereye Darius yaratubwirije turi abanyeshuri duherutse guhura aravuga ngo abakobwa bakura vuba ariko turashaje nawe wagiye haleluya yaratubwirije turi abanyeshuri akaza akatubwiriza akongera akagaruka murabizi kubwiriza abana b'abanyeshuri bari mu myaka ishyushye b'inkumi n'iki ariko Imana yaramukoresheje kandi yarakoze mbikuye ku mutima ndagusuhuje ndakubaha uri umushumba wanjye uri umwarimu wanjye uri umubyeyi wanjye uri ikiganza cyaneruye kinkura hasi ndandabirana nabasha kugenda none uyu munsi magazi imbere y'iteraniro ndabasha kubwiriza umukumbi w'Imana numutunga ibiganza muvuge ngo Imana imuhe umugisha uko watubwirizaga nta mafaranga tuguha ukadukunduka twitangira ariko Imana izakomeza kukurerera abana Imana izitangire mbese izatanga ingabo nyinshi n'abantu benshi bazitangira ubuzima bwawe n'ubw'abana bawe uko wakoze umurimo w'Imana nabwo twamuhembaga bisho kabuga high school twari abanyeshuri nigaga mu wa kane secondaire kuzamuka no mu wa gatanu no mu wa gatandatu twarangije ibiterane bikomeye cyane yarabiteguraga na kintu twamuhaga ariko yarafite urukundo rukunda umurimo w'Imana n'abana b'Imana kandi icyo yaruhiraga uyu munsi wa none niba turimo abavuga butumwa babwiriza imitima igahembuka ni ukuvuga ngo nawe yabigizemo uruhare Imana iguha umugisha mwinshi cyane mu izina rya Yesu amen haleluya mujye mushimira Imana ariko mwibuke no gushimira abantu njye namubwiye ko mu izina ry'abanyeshuri bose yabwirije nshaka kuzajya gusura urugo rwe nkaza kubasura ubwo nyine njye uzi uko nzaza gusa nyine madamu uzamubwira uti abanyeshuri nabwirije ubutumwa bari buze ntabwo nzaza ndi umwe nawe turaziranye ntabwo nari namubonye Imana imuhe umugisha mwinshi cyane haleluya yari inyuma cyane ubwo ndabivuze byose muzamenye ko ari abanyeshuri nazara n'umuryango wanjye nzaza mu izina ry'abanyeshuri nubwo batabizirikana Dario njye ndabizirikana abantu ijana wagiriye neza nubwo 99 batabizirikana Imana izaguha umuntu umuzirikana icyo wakoze uzumva ufite imbaraga kandi uzumva ubikunze nta nubwo uzacogora haleluya Imana izakurinda indashima gukorera indashima kuruhira batabona abantu batabibona ugeraho nawe ugacogora ariko byibuze muri iteraniro habonetsemo babiri bakaza bati bisho imirimo ukora turayibona uko dusengera iki niyo abandi bose babireka wumva ufite imbaraga ukavuga uti hari abana banyeretse ko babizirikana haleluya turi mu minsi 40 gukurwaho uburetwa amina kandi nukuri turi kugenda tubukurwaho ndabeshya Mana ibahe umugisha mwinshi cyane ntabwo ndi bubwirize iminota myinshi ndagira ngo dutahe tujye gutegura imbaraga z'ejo ariko abantu tumaranye iminsi basanze uburetwa bukomeye atari ubwo twashyizweho cyane ahubwo ubwo twishyizemo twebwe ubwacu ubwo twagizemo uruhare nibwo bukomeye dusanga rero hari ibyo Imana izadukuraho ariko natwe hari ibyo tuzikuramo buriya amarira twarize turijijwe niyo Imana izaduhanagura Imana izaduhanagura amarira twarize turijijwe ariko ayo twiriza nitwe tugomba kuyihanagura ari umuntu nyumvise Imana iguha umugisha mwinshi cyane hanyuma ngeze ku cyakangahe siko dukurikiye cya mbere ni ikihe mwuka wo kwaya twarahukubise ugiye ahantu umuntu akakubaza ati pasiteri Mutesi
avuga umwuka wo kwaye yarasomye irihe jambo avuga ko ryariri mwana w'iki mwana w'ikirara watse umunani wakagenda kwa ku munani cyari ikibazo kosa yakoze yagize gute yagiye mu gihugu cyakure bivuga ngo uhereye none imana izajya iduha ibintu ariko tubirire hafi yayo bivuze ngo nubona ibintu ntuzajugunya nyiri ibintu uzabe bugufi bwa nyiri ibintu amen hallelujah kabiri kugira imitekerereze ikize kandi ukiri umukene mana iguha umugisha gatatu kumenya amakuru imana iguha umugisha kane kubaka amahame imana iguha umugisha gatanu gusenga gatandatu ukunda gukora kandi ugakora ibintu biri ku rwego rwawe kandi ukagerageza kongera ubumenyi haleluya haleluya okay tugeze kuri karindwi tugeze kuri karindwi karindwi ni ukumenya hashize hawe kugira ngo uhishurirwe ejo hawe kimwe mu bintu bishobora kugukuraho uburetwa ni ukumenya hashize hawe ntuhamenye ushaka gukomereka cyangwa ushaka gutura mu buzima bw'ibikomere oya ahubwo ukahifashisha mu guhishurirwa ejo hawe urundi ruhande ni ukwigira no ku makosa wigeze gukora cyangwa n'abandi bakoze ariko muhahise hawe reka dusome ijambo ry'Imana dusome abacamanza cumi na rimwe igice cya cumi na rimwe murongo wa mirongo itatu na kabiri twahageze haranditse ngo nuko Yefuta arambuka atera Abamoni arwana nabo Uwiteka arabamugabiza arabatikiza uhereye kuri Aloer ukageza iminiti imidugudu yari makumyabiri ukageza Aberikeramim yica benshi cyane uko niko Abamoni bacogojwe imbere y'Abisiraheli nuko Yefuta aratabaruka ajya iwe Misipa yenda kugera iwe umukobwa warasohoka asohokana utuntu dusa n'ishakwe abyina ajya kumusanganira kandi uwo mwana we yari ikinege nta muhungu cyangwa umukobwa yari afite wundi utari we amubonye ashishimura imyenda ye aravuga ati ye baba we mwana wanjye kumbabaje cyane kuri mu bampagaritse umutima kuko nahigiye imbere y'Uwiteka none simbasha kwivuguruza aramubwira ati data ubwo wahigiye imbere y'Uwiteka migura nk'uko wahise kuko Imana yaguhoje ababisha bawe b'Abamoni nyuma uwo mukobwa abwira sati unyemerere icyo ngusaba ubu ndetse amezi abiri ngende manukane mu misozi n'abagenzi banjye ndirire ubukumi bwanjye se aramusubiza ati genda mahoro genda aramusezera ngo amara amezi abiri ajyana n'abagenzi be aririra ubukumi bwe mu misozi nuko amezi abiri ashize agaruka kwa se nawe amuhigura Uwiteka nk'uko yari yahize kandi yaratararongorwa bihera ubwo biba umugenzo mu Bisiraheli uko umwaka utashye inkumi z'Abisiraheli zikajya kwibuka uwo mukobwa wa Yefuta w'Umugereyadi iminsi ine mu mwaka mvugira aka kantu ahantu havuze ngo bihera ubwo subiriramo ngo bihera ubwo ongera uvuge ngo bihera ubwo
Sawa, mwakire neza ijambo ry'Imana. Haleluya. Twaraye tuvuze gukunda gukora, twasanze gukora ari kimwe, ariko no gukunda gukora ni ikindi. Noneho tunavuga gukora ibintu biri ku rwego rwawe ndetse no guhora wongera ubumenyi. Noneho hirya yo gukora turi buvugemo gukosa. Ubundi umuntu ukosa n'ukora, ariko igihe kinini twigira ku makosa dukora. Amakosa wakoze niba atarakubereye umwarimu ukomeye, birashoboka ko nta n'undi uzakwigisha ngo ufate. Mwongereza yaravuze ngo my best teacher is my last mistake. Mwarimu wanjye kabisa mwiza ni ikosa mperuka gukora bwa nyuma. Rero turi muri iyi minsi 40 yo gukurwaho uburetwa. Turi ku buretwa bw'indani muri twe twagiye tugira mu ruhare. Niba udashobora kwigira ku hahise hawe ngo uhitegereze neza uhishurirwa aho uri mujye, cyangwa wigire ku byahise no ku byo wigeze gukora ngo ube wafata umwanzuro, ni kimwe mu bintu bizagutuza munsi hasi cyane, ukaba munsi uburetwa bukaguma ku bitugu byawe. Ndasaba Imana ngo iri jambo uryumve neza, umfashe nturangara. Bibiliya iratubwiye ngo Yefuta. Uyu Yefuta ni umwana nyina yabyaye amubyaranye n'umugabo bita Gileyadi. Nyina w'uyu muhungu yari maraya, yicuruza nta kandi kazi akora. Agira gutya rero bamutera inda ariko atabigambiriye. Arangije abyara umuhungu yarazi uwayimuteye ngo aramufata amujyana kwa se amusigayo, yikomereza akazi ke. N'ahandi Bibiliya imuvuga Yefuta rero ngo mu gukurira iwabo Isera afite undi mugore abo twita family legitime, babandi baza imiryango ibizi n'umurenge ukabimenya bagafata no kwidarapa, sibyo? Mwabumvise vuga ngo bubahwe. Sawa, uyu nawe rero ngo arabyara, noneho ngo abyara umwana wa mbere w'umuhungu, abyara uwa kabiri ngo abyara abandi bahungu. Ahantu muhumve neza ni ukuvuga ngo mu bana harimo umwana, mu bahungu harimo umuhungu. Naraye mbabwiye ngo ntabwo uburyo tuza ku isi ntimuzabitindeho, ahubwo ikintu uzatindaho ni icyahakuza. Ubundi uko wavutse ni ibisanzwe, igikomeye ni icyo wavukiye. Bibiliya irambwira ngo bamaze gukura baramwirukana, baramubwira ngo nta mugabane ufite mu bya data kukura umwana w'undi mugore, afata inzira yerekeza he Itobu mu gihugu ngo kinetse gikize. Nyina aragenda ngo ageze yaracunga neza, aravuga ati nta kundi nahaba usibye kuba umubandi, ngo akusanye umutwe w'amabanda ubere umuyobozi, ngo bakajya bajya gutera abantu kugira ngo babeho. Ruhande rumwe sinamugaya, nigeze mbabwira ngo buri muntu ku isi afite amateka ye, igihe utamufite amakuru ahagije ntugapfe kumucira urubanza. Niba umwana nyina yaramutaye naho yamutaye bakaba bamwanze, akaba nta wundi yakwiyambaza, akaba ari kwiba, wagize ngo ubundi ruhande rumwe twamukubita amabuye cyangwa twamuvana mu biri gutuma yiba. Mbibutse ko Yefuta batamubwiriza cyane, ahubwo baramusengera cyane ndetse bakanakora abavugabutumwa, abo nibo tuvuganye. Kirazira kujya kubwira umuntu ngo uzarimburwa n'uburaya nkubonana mutarakorana ikiganiro ngo mubaze igituma ari indaya. Rimwe na rimwe hari igihe tuvuga ubutumwa bwo gukubita abantu ibisongo mu mitima, noneho agahita apfira rimwe kuko abizi neza ko ibyo arimo atari amahitamo ye, yabyisanzemo kubera ubuzima. Rimwe na rimwe rero tubegere, tubaganirize, tumenye amateka. Birashoboka ko ari njye wakamufashije aho kumuseka no kumusebya. Nizere ko tubyumvikanye neza. Ukuntu umuntu aza bisho uzi igipangu ntuyemo nturanye n'indaya n'abasinzi, ujye uhita umumbariza ngo wabikozeho iki? None se mwaraganiriye? None se ndashaka kubaza wabikozeho iki? Muravugana basi? Muri bariya harimo impfubyi, harimo abatazi se, harimo abatazi nyina, harimo abo batorongeje,
harimo abubuzima depression yateye kujya kwiba abandi bajya kubibirara abandi bajya kunywa inzoga rero mbere yo gufata ibuye ukubita banza mugirana ikiganiro buri muntu kwisi afite amateka ye igihe utamufite amakuru ahagije ntugapfe kumucira urubanza kuko wasanga ari ugomba kumufasha aho kumuseka no kumusebya Yefuta rero ni umwana wari ufite ibikomere ntabwo azi nyina yamutaye kwa Gileyadi baramwirukanye nta cyaha yakoze barimo baramureba nk'umwana wavutse nyine mu buryo butateganijwe niko ubutubita nibakivuga bavuga kera twabitaga ibinyenda ariko ubu ni ibitutsi ubu tuvuga umwana wavutse mu buryo butateganyijwe sibyo ariko Imana yamurebaga nk'umugabo igitondo kimwe uzaba umucamanza w'Abisirayeli oh haleluya Yefuta aragenda nyina gitobu abayo igitondo kimwe ngabamone batera Abisirayeli babateye rero batangira gutekereza bibuka ko imbaraga zabo bazitaye bazirukanye bazitakaje ngo bajye inama baravuga ngo tujye kumugarura baragenda ngo bajya kumugarura baramuzana bamubwira ikibazo bafite arabwira ati se koko nintabara ngatabaruka mutabeshye nzabayobora bati ngwi n'umu mugaba wacu munsinyire hano ngo barabyandikirana ngiye kukumenera ibanga umuntu nakwirukana mu kazi cyangwa akakwigiza igihe kikagera akakugarura uzamugirira icyizere ariko gifite ibindi bintu bigiherekeje ngo amakuru nutagira icyo ukora ku byakurijeje n'ubutaho uzongerurire Weba yabyumvishe cyane icyizere ni nk'ikirahure iyo kimenetse urumva kongera guterateranya urumva naramubabariye nyine butwarongeye turakorana amasezerano ari yese ntayahari inyuma y'imbabazi nta rubanza please iyo umuntu ababara wenyine cyagiye useba wasebye wenyine urira warize wenyine birakwiriye kuba shoferi w'ubuzima bwawe bitabaye ibyo uburetwa ntibuzava ku bitugu byawe Bibiliya irambwira ngo Yefuta bamaze kujyana amasezerano aratera ariko ngo agiye gutera agira imihigo myinshi muri we ataganiriyeho n'umugore dialogue nitwayivuze ntigeze aganira n'umuryango we yahize umuhigo aravuga ngo mana bakoraga ibyo bishakiye kiragiye aravuga ngo mana nushoboza nkatsinda bababisha bacu Hizo muhigo ndagiye burara reka mbabwire ubuzima bw'ubutayu gutinda mu bibazo cyane bituma udahishurirwa ko igihe cyawe cyageze ugatangira no guhiga imihigo itari ngombwa kandi Imana yarangije kukugabiza igihugu cy'umunezero wawe bwira umuntu mwegeranye ngo nujya guhiga ujye ubanza utekereze kabiri ndakubyari ngombwa ko higa imihigo cyari igihe cye niwe wari ugezweho kuko na nyuma yakoze abandi na mbere hari abandi rero kubera gutinda mu byago n'amakuba cyane usanga ni Imana igukuye mutabyemera ugatangira guhiga imihigo izaguteza ibibazo mu buzima bwawe ati kizaza mbere nintabaruka amahoro ndabivuze nzakiguha yavuze ikizaza ntiyavuze uzaza bishatse kuvuga ko atari yiteguye ko ari umuntu kugira ngo ryari hamuka ryo mu butayi ndagusabira Imana ngo ube poze ukuntu sibyo muri ibi bihe Imana iri kugukuraho uburetwa ubanze use n'uruhuka ibintu byo kubaho umeze gutya ngo ugira ngo nubundi ugiye kwiruka ndakwinginze bishyire hasi gakeya ni igihe cyo gutabarwa kwawe umva ni igihe cyawe Imana igiye kugukuraho uburetwa ugende umutima wawe utuzureka kukomeza kuguhagararamo
Ibi bintu nibitaba uzahiga imihigo usemera nibintu utazakora hano mu rusengero. Usanga urahacitse kubwo kuba waravuze ibintu utazabasha gukora. Nyemerera umanuke gakeya. Uvuge ngo mutima wanje ni igihe cyacu. Tuza. Hallelujah. Hallelujah. Muzi ikintu kibabaje? Iyo uri mu gihe ugategereza igihe uti gihe. Iyo uri mu gihe ugategereza igihe uti gihe. Imana imfashe iguhishurire igi guhishurira iby'ibihe kugira ngo utazabitegereza kandi ubirimo. Igihe cyo kiragenda ntabwo gihagarara ntabwo kikurindira bizarangira bari kukurimbira ndirimo ngo ave nshuti wikwigiri ejo zaburirira mu myotsi warayobe ahabandi baha muri mirongo ine. Mwebwe niba urusengero rudasanzwe rutegura mirongo ine hakaba habayeho mirongo ine ikitwa ngo rero gukurwaho uburetwa. Niba udahagaze muri ayo masengesho ukajya gutegereza ibindi bi iki kinago kizagaruka. Iyi minsi irimo iragenda turi kuwa cumi na kangahe murumva turi ku munsi wa mbere ntabwo iri kugaruka inyuma iri kugenda imbere. Hoye haleluya. Haleluya. Ngo aragenda. Bibiliya irambwira ngo yari afite umukobwa umwe imbere n'inyuma. Kandi uyu mwana ntiyagiraga umukurikira nta musaza ntaki akagira n'umugore. Yafite ngo aragenda cyari igihe cye. Iyo uri mu gihe cyawe ibintu byose birikora byijyanamo. Ariko iyo atari igihe cyawe usengera umurwayi ugakiraho ibirenge ugakiraho n'amaboko ukaba wazana bibiri ugashyiraho ugahita uzana n'amandiko byose ukagerekaho ntakire. Ariko uri mu gihe cyawe ikidendezi cyo gukiza indwara cyihindurije uvuga rimwe bakikubita hasi abandi bakabyuka ibindi bikanira ibindi bikavuga ngo duhuriye he bikarangira umurwayi yakize. Haleluya. Oh haleluya. Kiri umuntu mwegeranye ngo ni ikibazo cy'igihe cyabayeho nta kindi. Na kindi ni ikibazo cy'igihe cyabaye. Bibiliya irambwira ngo uyu mugabo aho yari yagiye kurwana nyine urumva cyari igihe cye niyadahiga niyatavuga muri ya gahunda y'Imana naraye mbabwiye nimugoroba riya ryari izina rya Yefuta nta wundi wari kuba we. Reka mbabwize ukuri mu gihe cyawe nta uzaba wowe nta competition niyo yagenda kisiga ibiki nubwo yazana ibiki abaye ari wowe ari igihe cyawe nta muntu wakurwanyiriza mu gihe cyawe ngo bikunde. Haleluya. Shamba riravuga ngo kugira ngo Imana ibeshye isi n'ijuru byavaho ntabwo ibyo Imana yakubwiye igihe cyabyo kigeze uwarwana wese yapfa ibyo azize. Arangije nyine umwana akajya avuga ati ese ubu dadari he dadageze hehe kakajya kaza kakareba abakobwa na basemura bazi kakareba gutya kakabona ntawe. Noneho rero igitondo kimwe isara tabaruka tabarutse rero ngo abona agakobwa ngo ari mu misozi ngo abona umwana wari marabyinanga afite utuntu tumeze nk'ishako arimo avuga ati dadi dadi papa araje yewe ari mabyina urumva nyina we yabyinaga kabiri sibyo we yabyinaga kabiri akabyina ngo yefutaraza ageze imbere y'umwana we mwumva ijambo ry'umuntu utabarutse nta muraho. Ijambo rya mbere nimureba yavuze yaravuze ngo kumbabaje mwana wanjye kuri mubampagaritse umutima kuko nahigiye imbere y'Uwiteka kandi simbasha kwivuguruza. Umwana atiye aturumva njya kugenda mubwira uko byagenze nahita avuga ati nta kibazo papa niba koko warabihize warabivuze ubikore njye nta kibazo mfite. Wari kumwana aratekereza yibuka imyaka yibuka ko yari inkumi yibuka yuko atazarongorwa atazabyara arabyibuka yibuka ko uburenganzira bwa bwambo ahita abwira se ijambo aravuga ngo nyuma ngo abwira se ati buretse gatoya wowe unyemerere
mbanze ngende nge mu misozi n'abagenzi banje nsenga amezi abiri ndirira ubukumi bwanje nsenga amezi angahe amezi angahe sawa ngo aragenda akajya muri karitsi agakora kuwa mbere ati mimi mimi yamona te papa wawe yaje shamwebwe muraryoshya ati oya we ngwino tubanze tujye gusenga ntago nishimye agenda akora kurungana agakora kuri dudu agakora kuri ndende ubwo no kuri mutesi kuko nta numukecuru nduva yitwa mutesi urumva turacyari batombese haleluya agenda bakoraho abakora udukumi twose dukoraho arangije arabafata ati muze tujye mu misozi kurira bageze ati se ni kiye kibazo gihara tubu bya biganiro twajyaga tugirana mbabwira ko umwana wanjye w'imfura nzamwita Mariyeme ntabwo bigikunza ayo nayo ni amazina y'abantu bakiri batora umukecuru witwa Mariyeme se nawe ntawuriho reka mujye mwisobanukirwa usaza ni mu mutwe haleluya agenda bakora tumva mbabwire ya mishinga yose nari mfite bya bintu byose natekerezaga birarangiye bati se nibicya ati papa yaje ariko reka mbabwire ibyabaye ngo ajya kugenda ngo yasize ahize umuhigo abana bararira ngiye kugera ahantu nashakaga kuvuga mite nsoza barira icyumweru cya mbere bibiliya ntigaragaza ko hari nyirarume watwaye mushwari ngo ajye guhanagura umwana bibiliya ntigaragaza undi muntu waba warazamutse mu musozi ngo ajye gufatanya nabo kurira barira icyumweru cya kabiri barira icyumweru cya gatatu barira icya kane ukwezi nikurangiye abana barira icya gatanu barira imbere y'Imana Imana imfashe yongere imfashe mu marira menshi urira ayuririra Imana azabe menshi kuruta ayuririra imbere y'aba bararira barira icya gatandatu baririra imbere y'Imana bari gusenga barira icyumweru cya karindwi ntawe uhageze ngo barira icya munani abiri ntarangiye mwana aratangira agafata umwe akamubwira ati mimi hanyuma uyu mwenda wanjye uzajye uwunyibukiraho njyewe mu nkumi mumvanemo kuri lisite mvuyeho agafata undi ati aka gafoto kanjye uzajye ukareba unyibukebuke imishinga nari mfite njyewe mu nkumi mvuyemo agafata undi abana barababara bamaze kubabara reka mbabwire kubabara ni kimwe ariko kugira icyo ubikoraho ni ikindi kurira ni kimwe ariko kugira icyo ubikoraho ni ikindi igihe cyose ahashize hawe ntacyo hakubwiye ntutekereze ko n'ahazaza hawe hari icyo hakubwiye abana barareba basanga ibihe barimo base bagiye kujya bahiga imihigo nibarangiza babashyire mu bibazo bavuga bati umukobwa wanjye gutya na gutya baravuga ngo mugenzi wacu aragiye ariko mesaje dusigiye ni iyi nivuga ngo namwe ejo mwakurikira ngo yavuye kuri liste ariko mesaje iri kutubwira ni iyi iri kuvuga ngo namwe nawe ejo so yagutanga nawe so yagutanga nawe so yagutanga baravuga ngo bon kurira ni kimwe ariko kugira icyo tubikoraho ni ikindi bibiliya irambwira ngo bihera ubwo biba umugenzo mu bisiraheli uko umwaka utashye inkumi zo mu bisiraheli zikajya kwibuka umukobwa wa Yefuta iminsi ine mu mwaka kugeza n'iyi saha nta mukobwa wo mu bisiraheli umwangavu n'iri na rimwe bongeye gukinisha bavuga ngo bamutambire uwiteka vuga ngo ntabwo byongeye vuga ngo ntabwo byongeye uburetwa turavuga uburetwa mana nsengeye bene wacu nsengeye abana banjye nsengeye cyo ariko buretse gake ko hari ubwo wasanze n'ubwo wisanzemo n'ubwo wishyizeho ubundi ndashaka ko dusura ahashize hacu ntago amakosa bayaririmba amakosa bayigiraho ukavuga ngo ndabyemera iki naragikoze bigenda uko ariko ntibizongera iki nicyo data yakoze
kugenda ruku ni njewe imana yaheraho ikura ubu buretwa ku muryango wanyu amakosa abandi turayaririmba he alonda gushaka tuvugane uzibyabaye mama we ukuri gutelefona niko nawe je abandi bazatelefona bagutaramiye nubona umuntu ari mu mafuti abaguhaye message ivuga ngo nawe byakubaho navutse ntafite urwandiko rw'uko nzakora ibi ahubwo ndi kuguha message kubwira ngo wowe ubyirinde ahahise hawe nta message haguhaye ibyo wariye nibyo wanyoye ibyo wazize nibyagusebeje nta message byagusigiye nutagira icyo ukora ku byakwanduje nubutaho uzongera wandure tagize icyo ukora ku byakwangaje nubutaho uzangara nutagira icyo ukora ku byakurishije n'umwaka utaha witegura andi marira urumva guhora tubiririmba ni kimwe ariko gufata umwanzuro umwanzuro ni iki byibuze hirya yo gukurwaho uburetwa shyira igicaniro cy'amasengesho mu muryango n'igishaka kibi cy'umunsi umwe mu kwezi ariko bihera ubwo bimenyekane n'abazagukomokaho bazavuga ngo nyogokuru sogokuru yari yarashyizeho ko buri wa mbere tuzajya dusenga tukirukana umwuka wo gukenyuka wari uri mu muryango wacu urumva ntabwo nzi ikintu korari yabaye bari gutwara inda abandi bari kwiba so what ni ibiki kubimenya ni kimwe wabikozeho iki ntabwo turirimba amakosa tuyigiraho nge ntabwo nzi ikibazo kiri muri ruriya rusengero ntabwo ukizi kubivuga wabikozeho iki mu minsi irindwi umara byibuze ufata amasaha atatu yo kubasengera kugira ngo ibyabaye ntibizongere wowe usebye rimwe usebye kabiri usebye gatatu reka mbabwize ukuri nutamenya gukora ikintu gishobora kubakomesha ku buryo ibyabaye bitazongera uzitegure ko n'ubundi bizakomeza byirepeta bibiliya irambwira ngo iki gihe Isirayeli nta mwami yari ifite umuntu wese yakoraga ibyo yishakiye ejo niryo jambo nshaka kuzasoma ikosa rikomeye ryatumye ibi bintu bikorwa hari amategeko y'ibyahizwe bari bafite inzandiko mu bitabo bitanu bya Mose hari icyagomba gusimbura uyu mwana w'umukobwa ako kubera kudasoma no kutita ku byanditswe yes no kutagira umwami buzima budafite ubwami n'ubuzima bubi cyane bwabashyize mu kaga ahahise hawe ni isomo rikomeye ku buzima bwawe ushobora kwifashisha ugakurwaho uburetwa Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hey, hallelujah. Urabizi neza ko mu kazi bakwirukana wari wasinze. N'uyu munsi uracyasinda. Koko. None se byakwigishije iki? Nutagira icyo ukora ku byakwirukanishije n'ubutaho uzongera wirukana. Urabizi ko umusore wa mbere yakubenze akujije kurara muri boîte de nuit kubwo icyo ushaka wayireka kubwo icyo ushaka wayireka urabizi neza ko ikintu cyica amahirwe y'iwanyu ari ukubandwa no guterekera kubita igicaniro imbere y'igitanda cyawe vuga uti njye buri wa gatandatu ndara hano ndi kuramya ndi musenya umwuka w'ubusinzi w'ubusambanyi wayagoje umuryango wanyu ni wowe imana ishaka ngo iguhereho ikura uburetwa muri bene wanyu ni wowe imana ishaka kubaka amateka akomeye ku buryo n'abazagukomokaho bazaza uburetwa bwararangiye haleluya bazaza nawe ugisinda nawe ugisambara nawe ugikora amanyanga nawe ukigambara nawe ukirya ruswa kubera iki habonetse intwari imwe mu muryango ikubita igicaniro haleluya oh haleluya uzi ko wanabiba ukabiba
ukabibituru ukavuga iti rituru nitangiye abisengeneza banje nabonye umwuka urwanya abisengeneza biwacu iri njewe nditangiye bene wacu haleluya haleluya oh haleluya haleluya urumva njewe uyu muntu rwose nge buri munsi ntukira kuri telefone akantuka ndashaka kukubaza ni yawe mu byukuri ni yawe simukadi ni yawe amafaranga arimo na yawe ni wowe baruyeho ufata ukamuboroka bisabiki eh uruhande rumwe mujye mutugabanyiriza akazi ko gusenga nababaye musho habaye iki yanutse nejo bundi yaranutse yandikiye amagambo ababaza ni telefone y'intirano abaturanyi bakuzanira ngo soma koko ni yawe yabaraye kuguriye wayimusubije nayo namusubiza namuboroka ngakomezanya n'abatantuka kanamusiba bibirirambwira ngo arinde umutima wawe kurusha ibindi byose birindwa kuko iby'ubugingo ariho bikomo kuki wemerera umuntu kwinjizamo ubuntu bw'ubugambo n'ibigambo n'ibintu ishakiye nakinga umuryango winjiriramo ibyo bintu umuntu aretse kunyandikira mesaje ndayisoma yarivuye i Buganda ndaje ndamubwira nti mwari mukoze ariko ntabwo mfite ahantu mbika ibi bintu mwabisubirana ndayimusubiza mitana namuboroka papa narababaye bihagije nta yindi mibabaro ngikeneye iyo mbashe kwikiza nzayikiza ndi ya shoferi wa maisha yangu ndiyo najyana ubuzima mu rutoki buzajyayo nabujyana mu cyobo buzajyamo kandi Imana izabumbaza uri umuyobozi ukomeye Imana yahaye ubuzima haleluya umuyobozi arwanirira abayobora arwanirira ubuzima bwawe amateka yawe yego kuki umuntu wese yazarana ibintu akubita kubita nutagira icyo ubikoraho ngo ubyigireho kubwo kureba neza ejo hawe hazaza uburetwa ntibuzakuvaho ubumuzi abantu barwaye depression barindera kubera ijambo rimwe ribi gusa babwiwe umuryango umwe ucamo ijambo rimwe ribi rishobora gutuma usaza kandi igihe kimwe satana arabeshye kera umuntu yigeze kumbwira kandi n'umuntu w'umubyeyi arambwira ngo uri mubi ngo uri mu busa n'ingagi gutyo kandi nari umwana ndi umwana naje kureba ifoto yanjye nari keza narashaje ndahindana ndangije iryo jambo bisho najya kuririmba nkajya inyuma nkashaka kujya inyuma y'abandi bana kubera iki bambwiye ko nsa n'ingagi uko ngiye kurimba nkajya inyuma bakabona ndi inyuma kumbi ni umwuka warwanyaga iyerekwa ryanjye n'inzozi zanjye n'umuhamagaro w'imana ko nari umwe mu bantu bazahagarara imbere undwanya mbere ushaka kuvana n'iyo nda y'umuhamagaro kugira ngo nikure imbere njye mvuga ngo sinahagarara imbere y'abantu satani bongo yako devil is a liar satani ni umubeshyi watsinda uri mwiza ntacyo utabasha imana yagushoboza yes hallelujah oh haleluya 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 bongo yake nuva hano cyumva amagambo mabi ntago naba nahagaze hano ndi kwigisha ndashaka kubwobwesha buri rurimi rwose ruza kukubwira ibyo rwishaki turi abana b'imana dufite papa haleluya na papa yagiye kuvuga aravuga ngo bana banjye papa gutuza kumbesha uza kumbwira amagambo mabi yica umutima wanjye ajya kwangiza iby'ubugingo bikomoka hano mu mutima none kwa ko twari abarokore turi abadeperi kinazira kubwira umukobwa ko umukunda n'ibiki ndagenda ndashaka n'ubundi mbana n'umugabo tutabwiranye amagambo kuko hari umukecuru wajyaga tubwira ko ari icyaha yajyaga tubwira ko ari icyaha yigeze no kunyatuza ngo mfite agapapuro ngo umuhungu yanyandikiye muri bibiliya turansaba imana imbabazi ko umuhungu yanyandikiye
noneho ariko iryo jambo rirambye noneho nkajya numva umugabo yambwira buri munsi ko ndi mwiza ariko nawe nyine kubera akazi yari ifite ntabwo ibyo yari abirimo reka rero rimwe nzajye kubwiriza I Burundi umuntu wa mbere mbona yandikiye message yego ngo tie imbere dame je te ibyanditswe mpita mbibura nyoberwa nawe narigiye gusoma nubwa mbere nari numvise umuntu ambwira ko ndi imbere dame mana ishobora byose mana we Burundi na muzi se kigikiza umutima mugiza ngo kibakure reka da igikomere cy'urukundo kivurwa n'urundi rukundo sibyo amagambo amabaza kurwa n'amagambo meza yes oh haleluya oh haleluya haleluya cyenda niyakira ngenda niyakira nkumva nambwira ngo uri mwiza to ntangira kujya mvuga ni mutesi tien beldam I Burundi nta ntangira kujya nibwira ko ndi umugore mwiza wibeshye kongera kuvuga ngo ndi mubi namanura umuriro mwijuru haga iryo jambo naryemera kongera kwinjira mu mwuka eh ni sawa cyane cyane abarundi bubahwe bubahwe banyiciye umuzimu w'igikomere nagendana barabimbwiye tata we ibyanditswe nabibonye hanyuma y'iminota itandatu nari nabibuze kubera iryo jambo mani guhuze n'umuntu kubwira amagambo meza mani guhuze n'umuntu gukura ahantu kujyana ahandi amabitwara yabwiwe na satana arayavuga ndaguhuza n'abantu batandatu bakubwira ibintu byiza ndaguhuza n'abantu barindwi bakubwira amagambo meza magambo arica ndarangiza amagambo mabi yose wumvishe ku buzima bwawe mbwirira abantu batatu amagambo meza wumva wabwirwa nawe akakuryohera yambwirira abantu batatu ayo wumva wabwirwa akakuryohera yambwirira abantu batatu ndagutumye ndakwinginze birashoboka ko nta muntu agira uyamubwira birashoboka ukuri senya umwuka usenye muhaguruke tugiye gusenga muhaguruke yeee uri mwiza mama uri mwiza urasa neza wambaye neza affection uri umugabo mwiza reka ibyo uriya mugore ukubwira kuri mubi affection uri umugore mwiza reka abagabo bakubwira kuri mubi uri umukobwa mwiza uri ikibasumba uri ikibarangiza yeee uri umusore mwiza w'umunyembaraga eee ejo hawe ni heza uri umuntu wo kwifuzwa isi iragukeneye mana yanjye we urasa neza uraryoshye mbabarira usekere ndakwinginze nsekere mama cyangwa usekere ndabinginze musekere ndagusabye nsekera nsekera ni ukuri reba ukuntu useka neza mana yanjye we muraseka neza satana arabeshya hano aho dukirira ibikomere affection oh haleluya oh haleluya oh haleluya oh haleluya haleluya oh haleluya eh mbega we ndahwereye ku izina ry'imana buri jambo ribi ryose ryavuzwe ku buzima bwawe abantu natumye urupapuro ejo ntibaruzamure nubwo utari ufite uzamura ikiganza hari ibintu ushaka gusiba nkasibanganya ntabwo nzareberera ibyanyishe ndabizi bigatuma nkura n'imyinkanyari nkarwara ibifu ndi umwana w'imyaka umunani hejuru y'amagambo mabi nabuze ibiryo bishop ntabwo nabaga nabuze ibiryo iwacu haba ibiryo ariko ijambo ribi ryatumye nkurana umubabaro n'agahinda zamura ikiganza cyangwa uzamure rwa rupapuro urumva nyemere urebe mu kiganza cyawe undarabe ku rupapuro vuga ngo nk'uko nta nyuguti n'imwe ndeba muri iki kiganza niko sibanganyije buri jambo ryose ryanyanditsweho noneho ufata ikiganza kimwe kibe shifa usibanganye mu kiganza cyawe siba hari amagambo bakwanditseho nyoko agutwite akubyara uvuka uri inkumi uri umusore uri umugabo watsinzwe cya gihe hari ibyo bakwanditseho sibanganya hari n'ibindi satani yari ari kwandika sibanganya ntabwo uri indushyi ntabwo uzaseba ntabwo uzatsindwa ntabwo uzangara ntabwo ariko bizagenda ibintu byose byari ibinyoma
asibanganye inkuru za satani bivuga yuko tazagerayo bivuga kutazakomera bivuga kuzahora sibanganye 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 nsibira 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 ibyo abanyamateka bisibe ibyo abanyeshyari bisibe ibyo abanyamagambo bisibe ibyo batifuza gutera imbere bisibe sibi byavuzwe ku mugore wawe no ku mugabo wawe sibi byavuzwe ku mwana wawe sibi byo bavuze ku babyeyi bawe sibanganye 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 ibiri kuri barumuna bawe sibi biri ku muryango wawe siba ya satani ngonda bisibye turi gusiba ibyo mu gihugu we sibanganya ubuhanuzi bw'ibinyoma abavangi wa dutekinisi sibanganya siba gihugu cyacu ni cy'amahoro n'umutekano sibanganya siba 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 nsibira nsibira none ngo waye uburenganzira ni wowe uzi ibintu ugiye gusiba bya bindi byose byakubabaje tugiye kubisiribanganya uhereye none nta jambo riba ugomba gutahana mu mutima wawe nsibira ngo uhaye uburenganzira ngo uhaye iminota ibiri yo gusiba samura ijwi ryawe usiba ni wowe uzi ibyo usiba bisibe bisibe imana yakorana nawe ubikomeye ukabisiba wabisiba kuri ba bakobwa muvukana kuri ba sobanyu na ba sogokuruza kuri ba nyokome na ba nyogosenge kuri ba nyoko wanyu wabisiba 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 satani yabandikiye urwandiko ko muzaba abasinzi iteka ko muzaba abasambanyi ko mutazubaka ko mutazabyara ko mutazarama ko mutazakira ko mutazatera imbere ko lelesita tabelebo siba bisibanganye tuvuga ngo uri umubeshi ejo hacu ni heza sibanganya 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 siba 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 ya leko si ene mabolega sakita ene zamuri ijwi ryawe usubiremo aya magambo vuga ngo uhereye none ibyo bene wacu bakoze bishobora kungiraho ingaruka ndabisibye siba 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 vuga ngo uhereye none aho tutemerewe kugera aho bene wacu batemererwa kugera njyewe nzagerayo nanaharenge ibyo batemererwa kurya njyewe nzabirya ibyo batemererwa kunywa byiza njyewe nzabinywa ubuzima batemererwa kubamo bwiza njyewe nzabubamo sibanganya sibanganya siba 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 vuga ngo sinzagwa aho baguye habi vuga ngo hari baguye sinzahagwa ibyabisha bibi ntibizanyica vuga ngo uhereye none amateka ya bene wacu agiye guhinduka mpereye kuri jyewe vuga ngo uburetwa twashyizweho n'igisekuru cya cumi mbikuyeho uburetwa twashyizweho n'igicekuru cya cyenda n'icya munani mbwikuyeho vuga ngo uburetwa twashyizweho n'igisekuru cya karindwi n'icya gatandatu njyewe mbwikuyeho vuga ngo uburetwa twashyizweho n'igisekuru cya kane ndetse n'icya gatanu ntabwo njyewe mbwikuyeho vuga ngo uburetwa twashyizweho n'igisekuru cya gatatu n'icya kabiri njyewe mbwikuyeho ngo mu gisekuru cya mbere njyewe mbwikuyeho vuga ngo uhereye none ibyaha bya bene wacu ibyaha bya karande ntabwo bizahurikirana ntabwo bizahurikirana ntacyo mpfana n'ibyo byaha vuga ngo uyerebe ndi umutsinzi kubw'amaraso ya Yesu Kristo vuga ngo nzakomera kurenza uko nkomeye ubu vuga ngo nzagera kure hashoboka kandi hashimishije Imana vuga ngo uyerebe none amateka ya bene wacu
arahindutse bihereye kuri jyewe kabiri vuga ngo uhereye none amagambo mabi yose nabwiwe ngirira gutya funyapfunyurwa rupapuro ufite funyapfunya gutya nurangiza urute hasi urukandagireho utarufite abikore mu mwuka urukandagireho uvuge ngo nkandagiye hejuru ya buri nzandiko zose zari zanditswe ku muryango wanjye yaba izo ntazi yaba izonzi zikandagiye hejuru izari zinyanditseho zikandagiye hejuru nangaje ko satani ari umubeshyi ku mugaragaro satani ari umubeshyi imana ni inyakuri ibyo yavuze no kubikora izabikora komera imana amashyi menshi komera imana amashyi menshi cyane ngirira abantu babiri ngirira abantu babiri ngo humura ntibizongera bambwire ngo humura ntibizongera ngira bambwire ngo humura ntibizongera mani baho umugisha mwinshi